yamusanga mbese hano hose yamusangaga hose yamekinga agashobora ko mbese barwana mbese amukubita reka tubyite kumukubita kuko ntabwo bari bangana kandi ntabwo bari banganya imbaraga tutigeze tunamenyana umutipe arangije akajya mukangisha ko azamuroga azamurogesha guys tekereza wicara nawe utekereze baze rero bikujya bishaka kunsetsa tunawe kanambabaza ni gute umutipe akubwira ngo nzakurogesha umeze mute guys mbanje kubasuza aho muherereye mwese nk'ibisanzwe ni Yvonne Mugabo ubu ngarutse ndi kwitera icyangwe so guys nk'ibisanzwe niba utameze neza umva don't worry like ikigeragezo kirababaza cyangwa se ikibazo ufite rohe nawe kirakubabaje kirakuremere ariko ntabwo bihora gutyo kubera ko nawe uri umuhamya ntabwo ari gutyo wari umeze mu minsi ishize ntabwo ari gutyo wari umeze ubuzima bwawe bwose ariko nyine hari ikintu cyaje kibyitambikamo rero ngiye nama nakubwira dori mbese nyine ikibazo kirahari sinavuga ntugire ikibazo ariko nyine gerageza kudapanika cyane ahubwo wicara uvuga uti ngiye kurwana nacyo nyuma y'ibi bucya bucyana yayo burongera bugacya n'ejo bugacya reka bari ko mbyita burongera bugacya n'ejo bugacya reka bari ko mbyita kubera ko guys ntago ari gutyo wari umeze mu minsi ishize mbonereho gusuhuza buri umwe wese wakoze subscribe kuri YouTube channel yanjye muri abantu b'agaciro kuri njyewe mbese I don't know how to call you but you are my family or my friend like sinzi uko nabita but muri abantu bakomeye ku buzima bwanjye ndi kwisiga agafondeta like agafondeta nyagafondeta kameze gutya muragibwe kano gafondeta niko ndi kwisiga kugira ngo ndeke ku mbese nyine ya kugira ngo mumbone sa neza so don't mind me kuba natangiye kuba nakisize namaze kugera kuri video ya nashatse kwereka nyine ko nabyo nabishobora ndi kwiganirira guys muri iyi minsi nyine mfite utu inspiration twinshi ntimuze kuntekerezaho mwibaze se uyu muntu ko ari guhora agaruka ko yahindutse byagenze bite arotiki ko narahindutse ahubwo nyine ubwo ikintu cyo cyari kiyogeye kigeze ngo mumbone meze gutya so rero nagarutse noneho mbafitiye inkuru isa nkaho nyine njye yambabaje ku giti cyanjye ndakeka namwe hari gitaruze kubashimisha ariko nyine nashatse ko tuyiganiraho nashatse kuyibagezaho kugira ngo mubimenye cyane cyane ndaganira n'abana bakiri gutangira kuba mu rukundo abana bari gutangira kuba mu rukundo bari gutangira gukundana hagati y'imyaka mbese nyine ndaganira n'abana bari mu myaka yo munsi y'ubukure kugeza wenda nko ku myaka 21 kubera ko abo bantu bose bakiri abana ku myaka 18 uba uri mukuru ariko tekereza kabiri niyo mpamvu leta yashyizeho ko ku myaka 18 uba uri mukuru ariko kugomba kubaka urugo kuri 21 iriya myaka itatu irimo hagati ni iyo kuguhereza umwanya wo kwiyitaho no kwimenya no kwiga ukamenya uti nkunda ibiki ni iki nakora kikangiraho ingaruka mbi ni iki nakora kikangirira akamaro iriya myaka itatu nujya unagira n'ibintu utekereza ujye utekereza ko iriya myaka itatu ntabwo leta yashyizeho kubera ko ari insazi ntabwo yashyizeho kubera ko itazi ibyo iri gukora so ndakeka nagerageje noneho mureke mbaganirize nasubiyemo navuze ngo reka mbisubiremo ngihugana n'abana bari munsi y'imyaka bari hagati y'imyaka 15
cyangwa se ninde kuzamuka kugeza ku myaka 21 imyaka urazi kwibaza se kubera iki ra myaka ari yahereho kubera iki hari wenda hari nubwo akunda gikuru 12 ntago mbizi kandi ngarutse n'ubundi mu rukundo kuko urukundo ni hamere dakubuka umuntu wese uva amaraso umuntu wese uriho ntajya abura inkweto ye cyangwa se ntajya abura gukunda so urazi kwibaza ngo kubera iki nyine mpere kuri iyo myaka hari umwana mugenzi wanyu reka ndige kumwita umwana kuko ari mu myaka ubu ngubu 20 uwo mwana mugenzi wanyu yabonye ikiganiro nakoze ejo muri cyerekeranye n'urukundo ahita ambwira ati mbabarira uzakora ino nkuru yanjye ndabi ukunda abantu bangira inama so guys nkuko mwagerageje mu kampa comment mwongera mu mpe comment please umwana mugenzi wanyu arashaka comment cyangwa se nawe niba uri mukuru uyu mwana arashaka comment afite imyaka 20 ari mu bihugu by'amahanga ntabwo ndibuze kuvuga ngo ari muri Amerika ngo ari muri Finland ari mu Faransa ari Norvège no gusa ari mu bihugu by'amahanga uwo mwana w'umukobwa yakundanye n'umusore afite imyaka yari afite imyaka 16 akundana n'umusore usanzwe pebero asanzwe baziranye umusore baramenyanye bagaga ku kigo kimwe banaturanye muri karitsiye bitari cyane bitazitegeranye cyane barangije barakundana noneho ikintu cyaje kumubaho uwo mukobwa nyine barakundanye bisa nkaho nyine umusore yamusabye urukundo umukobwa aramwemera kuko nawe yamwiyumvagamo ahubwo umusore akimara kubona ko bakundanye bya bintu yavunikaga mukora kwa kundi yamwerekaga nk'umuntu mwiza byose byahise birangira mbese nyine hari ukuntu umuntu mukundana muhura mukaganira mugaseka mugasangira ariko we yamaze kubona amufatishije byose arakupa mbese arakupa byose arabireka bivamo nyine ntigeze umbwira ngo tureke gukundana cyangwa se ngo agende abure no ahubwo yamuzaga hafi ariko akatinga nkaho ari umwami simba ndabyita umwamira akatinga nkaho mbese umukobwa agomba kumwubaha bimwe bidasanzwe mbese agomba kumutinya kuruta nuko atinya ababyeyi be kamubyite gutyo kuko yaratangiye yamubona agaranye n'undi mwana agashaka kumukubita yamubona yaje kumushaka mu rugo atamubona agashaka kumukubita yamusanga ku ishuri agaranye n'abandi bana ashaka kumukubita yamusanga like ntabwo kwa kundi ngo ze ngo wenda umuntu aze nk'umutongane cyangwa se kubaze icyabigute cyangwa iki agahita aza akamufata mu ijosi akaniga karujwigiriza yamusanga mbese hano hose yamusangaga hose yamekinga agashobora ko mbese barwana mbese amukubita reka tubyite kumukubita kuko ntabwo bari bangana kandi ntabwo bari banganya imbaraga mbese yahakishaga ko amukubise none uyu mukobwa akibaza ati se uyu mutipe ko angaragariza gutya turamutse tubaye noneho yanyigaragaza bingana gute ese niba umuntu antereta ariko akaba adashaka kwigaragaza like akaba ashaka kugereka uburyohe bw'urukundo ahubwo tukaba turi buri munsi twarwanye buri munsi twatonganiye hagati y'abandi bana buri munsi twa mbese bizarangira gute arangije aramubwira ngo dutandukane mudipe aramubwira ati ntabwo twatandukana none abitekereza uzicuza umuhungu aramubwira ati uzicuza umukobwa ati nzicuza gute kubera iki atuzicuza ariko noneho nyine iyo babaga batandukanye umutipe yashyiragamo imbaraga ko basubirana mbese bijya kumera nka kwa kundi k'umugore aho karavuye mu rugo rwe yarwanye n'umugabo umugabo akaza kumucyura bagera mu rugo akongera akamukubita hari abantu byagiye bo turabazi rero nawe yabonaga batandukanye nyine agashyiramo imbaraga akarwanije uburyo amwereka ko yahindutse yamara kongera asubira nawe mu rukundo yamubwira ati twongere dukundane akaba yongera yadukanye inkundi cyane yo kumukubita ubwo rero noneho umunsi w'umukobwa aramubwira ati mva ibyanjye nawe birangire bishire ariko tubyibagirwe bisa nkaho iyi shapitire tutigeye tuyifungura bisa nkaho tutigeye tunamenyana umutipe arangije akajya mukangisha ko azamurogesha guys tekereza wicare nawe utekereze baze rero bikujya bishaka kunsetsa turabika nambabaza ni gute umutipe akubwira ngo nzakurogesha
nundeka ukaramukundetse uzapfa nzakurogesha uzapfa mbese ni nka nzakwica bibiri biteye ubwoba ikindi kandi bisa nkaho binasimbizi nyine gye byacanze yabimbwiye numva nange ndababaye ariko ndambwira nti rero kwa kugira nta inama nakugira nta inama na nubwo wanabivuyemo noneho nyine tukira ntaranataruka umukobwa yagize amahirwe barakorewe bagira dosiye ibazana noneho umukobwa yaje agifite imyaka 17 umutepe aramubwira ngo nibaze ngo amaze kumenya ko afite dosiye ifatika ngo nareke babane ngo azagende byuza mutwite cyangwa yaramubyari kuko yarazi ko gusezerana bitashoboka umukobwa aramubwira atoya aho numva nyine iyo yamugiraga iyo mutara ubwo bati nzakurogesha umukobwa yahitaga yongera agasubira nyiragarusubira amatarushaka ariko akagira ubwoba icya mbere cyo ntarubwira nyina ati hari umuntu dukunda aremeza gutya nta mukuru wafite ari wibwira niwe mukuru wabo akongera undi akarusubira muri ko atarushaka rero nyine benda kuza umutipe aramubwira ati urareka tubane cyangwa se ureka ngo utere nduri iwanyu uzaza n'umwana wanjye nicyo kizere nzamfite kuzagaruka kundeba umukobwa arumirwa njyewe ku myaka yanjye itari nemerewe no gusezerana njyewe ngiye gufata imyanzuro yo kuba nabyarana nawe kubera ko ngiye kujya mu mahanga kugira ngo ugire icyizere ntabyo nkoze umva aramuhiga ku buryo umukobwa yageze aho bagiye kugenda mbese atajya no ku kasoko wenyine agomba kugenda n'akagurupe k'abana b'inshuti ze cyangwa akaba ari umunabi kugira ngo amwirinde ariko nabwo iyo hazaga nk'umuntu like azi nk'uko ari wabo w'umukobwa batariho cyangwa ikiniki yaraza akamusanga mwaba akamukubitira mwaba mu nzu kugeza aje mu mahanga noneho aje mu mahanga abwira inshuti ye magara y'umukobwa arabwira ati umva runaka ntimuzigire muha nimero yanjye biki n'ibiki barayimwima umutipe akagerwa azenguruka ayisaba arayibura none se ukuntu yayiguyeho urabona iyo uri mu mahanga ntabwo ubona umuntu umwe ufite nimero yawe ubona utazi na gahunda zo bagiranye arayisaba barayimu arangije aramuhamagara akimubwira ngo nitwa runaka umukobwa yahise amukupa ariko nyine biracyamugiraho shoke n'ubu ngubu umutipe ari kugenda agatira telefone ahandi akamuhamagara n'ubundi akamutera ubwoba hari igihe atira telefone akamwohereza voyisi akamutera ubwoba kayisi uwo muntu mwamugira nama ke arahangayitse ni umwana uri kuza abona imyaka 19 arahangayitse ari mu kintu utamenya mbese yicaye ku bwoba runaka yicaye nk'umuntu wicaye hejuru y'umuriro mbese arahangayitse pe kandi n'umunyeshuri ariko arahangayitse aba yibaza ati se nemere nsubireyo kubera ko ajya nyweza voyisi akanambwira ati nimbara n'ifoto yawe nzanayirogesha n'ifoto barayiroga is like mbese umwana arahangayitse ku buryo bukomeye noneho rero nkiraha ntagira inama wowe muntu ufite murumuna wawe w'umukobwa uri hafi hano jya ugerageza kumenya amakuru ya murumuna wawe nubwo atakubwira yose ugerageze umubwire nshuti umubwire udukuru twabo tw'urukundo bigiye bituma umwana nawe afunguka akakubwira gerageza wegere barumuna bawe umenye ibyabo nawe mubyeyi gerageza wegera abana bawe niba bishoboka umenye ibyabo kubera uyu mwana arababaye kandi uburyo ahangayitse ntashoboye kubibwira nyina ntashoboye kubibwira nta wundi muntu afite abibwira njyewe yarampamagaye se n'umuntu wamuhaye linki ya videwo zanjye arambwira ati purize ntabwo nzi ariko nduyu n'uyu turavugana ambwira inkuru yose arambwira ati uzambarire uyikore tuzarebe komenti abantu bazampa kuko nsa n'umuntu wicaye ahantu mfite indi ku gakanu ntabwo mfite icyo gukora ntabwo mfite icyo kubivugaho ntabwo mfite uwo gufungukira simfite no kurega numva ntashoboye no kurega kuko mba mvugana n'ubundi n'ibifoto yanjye yifite nzamurega inama ariko yakora mureze adogeje mbese arahangayitse kayisi wamugira inama ke mumugira inama purize mumugira inama natwe twumvireho n'abandi bumvireho uyu mwana arababaje ari mu gihugu cy'amahanga ariko ntarya ngo aryame gusa ate n'agashima imana avuga ati imana yaramufashije yatumye ashingura ibirenga akava ari ahantu kuko ubu ngubu ashobora kuba ari ibibazo biruta ibyo ngibyo biruta uko nyine like ubu ngubu ari ibibazo bikubye noneho kuba umuntu agutera ubwoba noneho umuntu aturanye so karako nakoze kubana nanjye ndabakunda cyane guys kora subscribe like share comment umva ugerageze unyere ku rukundo Please. So, I love you so much. Mugire ibihe byiza. Ibiganiro byanjye ni agasubira, ni akagaruka.
tuzabona muri video ikurikira.